picking up. Why? Akano banyarwanda banzuho subira mu gatatu rebe cameraman ukafatire neza ariko bwana urarenze bro kuba igikoko bro Ako man, bro, urarenze bro. Gache. Urarenze kabisa. Gache. Poi comedy. Yeah. Poi comedy. Ndagushimiye kubw'uyu mwanya twagiranye. Dukoze iminota itari myinshi cyane twagiraga ngo byibuze n'abanyarwanda babashe kukubona koko kuri umunyarwanda uhari. Nawe wagira ikintu ukora kandi gikomeye cyane. Nizere ko abanyarwanda bazatwumva bakanatwumvira muri rusange nta nagato kariho ariko bakabikora pe. Uraza kuba nsubiriramo nimero zawe ariko utaransubiriramo nimero zanyu. Ndashaka nkubaza ikibazo kimwe. RPF inkotanye urayize? RPF inkotanye urayize? RPF inkotanye urayize? Si bamwe bakora mu Buhinde. His Excellency Paul Kagame uramuzi? Ndamuzi. Akora iki? Paul Kagame. Yabyiwagiwe. Ntabwo uri umunyarwanda rero. Uragaragaye. Ndumunyarwanda muntu yanjye rero. Ntabwo uri umunyarwanda uragaragaye. Harya si waba undi ukuriye igihugu? Si waba undi ukuriye igihugu? Wakwabaye ukuri umuzi. Kandi iyo tugiye kuvuga umuntu nk'uriya ntidushyiramo komedi. Baragaze igihugu ntabwo umuntu ashyiramo komedi. Ndagusubiriramo. His Excellency Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda uramuzi? Excellency. Poi comedy. Iya barira gapira kawe. Ese aka gapira kawe bimeze bite? Aka gapira kawe. Ese uri kwishima ibiki? Mbaragasa. Aka gapira kawe ese bimeze bite? Bari. Eh umpira ni fresh. Ni sawa cyane. Icyango ni danje. Kirabinkorera fo. Bro ndagushimiye rero ndabizi ko ubutaha tuzongera guhura tuvuga inkuru nziza kandi courage ntuzacika intege n'abantu bagira ikintu bakora ndagushimiye murakoze wasubiramo nimero zawe wi hello guys nitwa Babi Gikomango mu Muyahudi Official na mwenye made in Rwanda Miss Ubushinwa papa kibwa ndi kumwe n'umusore angaha kuri kamera rero Chabane yaje reka kubwiza ukuri kuva nabo mu mateka n'ubwa mbere nabonye umuntu ufite content yiwe kwisi bimeze bite bro ah bimeze fresh kabisa ungerijwe kugira ngo nabantu bakubone mwana mba mbona ubufite courage ariko tu eh courage yumva nyifite nyine iyo ndi mu kazi ako nyine mu buzima busanzwe nkunda kuba ntuje bya danje ukunda kuba wituriye bakwita gute rero ya banyita poi comedy poi Poi, yego. Poi comedy. Niyo mazina nyine nkoresha nyine mu bijyanye n'izi sinema nyine to. TikTok witwa gute? Poi. Ni TikTok nawo ni Poi comedy nyine na YouTube ni Poi comedy. Ni Poi comedy. Abantu rero bari kudukurikirana aka kanya ubu nizere ko batangiye no kukubona muri rusange batangiye kwibwira twadukoryo twawe tugiye dutandukanye muri rusange. Yaragoje uranyita. Niko. Ndone se ira content wayitekereje te bro. Buryo natekereje ira content.
nago ari ibintu birenze aryamye ndavuga ati ubundi ni gute umuntu ashobora gukora ibintu hano TikTok bisa nkaho bitandukanye n'iby'abandi umuntu akaba yabikora nyine bigakundwa ndareba nyine mbona ni ibintu bigoye cyane ariko ndavuga ati ndabikora kabisa haraka video kawe nabonye wari ugiye gusenga urumva byanga bikunze noneho maje guteka igikoma unyerera mu mbuga rwagati n'isafuriya y'igikoma mbaye imyenda y'umweru ubuguye mu ntuza karaka video yuko abonye uvuga gutya nanjye yo ndebye ibintu nakoze rimwe nari mu nkeka ko atari ngiye uba wabikoze nyine umva nyine ni ibintu nanjye bikansetsa byatari muri macyo nshaka guseka nanjye ndebe ibintu byanjye nakoze ndakareka video kajya kagukoma muri video zose wakoze uvuga ati wenda nubwo abantu batanagakunze cyangwa se n'uburyo move yako yagenze nabwo ariko nabitekerezaga cyangwa se video yagutunguye muri rusange iyo banzuye rekuyo ubu bwawe igusetsa ukunda byatari utajya urambirwa video mfite inkoma ni video mba ntetse igikoma nyine nicaye ntetse igikoma ndasinzira nyine nka kigwamo to karaka video narakabonye na ndimbati yaraga postinze warabibonye warabimenye ko ndimbati yaga postinze okay ni benshi bagiye baga postinga gusa nabonye ko bagakunze ndavuga ati bya bintu nimeze fresh byaranshimishije kubona video nange ubwanjye yanjye inshimisha yashimishije n'abandi bantu ku ruhando mpuzamahanga yego sibyo mu Rwanda gusa niyo yarebwe cyane kuri YouTube nako kuri TikTok ntago ariyo yarebwe cyane indi yarebwe cyane niyo nanone mba ntetse igikoma haba ari mu mvura nasohoka ngiye kwambukiranya nyine ngiye kujya mu nzu nini ugomba ndi mu gikoni none ubwo ndanyerera nanyerera nkikubita hasi gutya safurika ngo mu maso gutya igikoma kikangota ego se mwana kira gikoma kiba gihiye cyane amabanga yawe yakaze ibyo ni ibanga ry'akazi zatsage kuri seti igihe cyakamenye niba gihiye cyane none se ni zira video zishutingwa ni iPhone iyi fone ya Sony ndebera fone ishutinga zira video murebe kameramani yimfatire neza nukuri ku Imana abanyarwanda kazi ndabasabye ndabinginze reba telefone ishutinga ibintu mukunda mwirirwa mureba munapostinga n'ahandi hantu hose reba aramutse afite telefone nziza cyangwa se kamera nziza irutingiye yakora ibimeze gute noneho muri rusange katwereka biriye kuri no telefone ino telefone yawe abanyarwanda badukurikiye tutaranatangira n'ikiganiro neza ndakwinginze mbabarira bagusupporting bro man urashoboye wazanye creativity yawe urumva wizaniye utuntu twawe pe wikorera utuntu twawe no n'agapira kawe kazajya undi katangiye ari kazi mu mukundo urebye nyine natangiye gukina ari muzima TikTok ari hariho video umupira ukiri muzima hasi wa scoring wazibona uko nagendaga nyine wagenda gusaza kugeza naho nyine mbona abantu bari kugenda bawukunda ndavuga kirango na utatu ntago wabuti efo nk'abantu bari kudukurikirana aka kanya tutaranajya na kure urumva wababwiye nimero zawe urumva n'amazina ibaruyeho banyarwanda kazi ndabinginze mugire urukundo munakunda n'uyu mutipe munakunda n'ibinakora mumushyigikire pe mumushyigikire abashe no kuba yanagura n'ikirahure cya telefoni basi nimero yiwe ushobora gushyiraho igiceri cy'ijana ushobora gushyiraho bitanu ushobora gushyiraho icumi ushobora gushyiraho na miliyoni ushobora gushyiraho n'ibihumbi magana atanu bitewe n'uko wifashije bikaba byamugirira akamaro agatera imbere akaba yashaka no kuba yanakora n'izindi kontenti zirushijeho anameze neza ndabeshye bro nibyo tanga nimero zawe nimero zanjye ni 0 7 8 47 yego 0 9 9 7 5 0 9 9 7 5 zisubiremo 0 7 8 0 7 8 47 7 5 zisubiremo 0 7 8 0 7 8 0 9 9 7 5 0 9 9 7 5 amazina ni Mungu yupo tuyisenge Mungu yupo iki Mungu yupo bisobanuye Imana iri Mungu yupo
Ariko no no umubyeyi ukumba nyine mungu yupo niho harimo rya zina poyi eh poyi eh ni poyi biri mu zina ryanje mungu yupo kumva ko ubusa nkaho bicuritse nyine harimo poyi kuva watangira gukora zira comedy zawe niki kintu ushobora kuba waragikuye warazikuyemo kirutizi ibindi ah ntacyo pe nyine ndabikora nkabishyira nkavuga ati kankore wenda ari gihe umunsi umwe izuba rizandasira sincika intege nkakora ariko nta kintu ndabikuramo kirenze amafaranga ugura irafu y'igikoma urumva amafaranga ugura bira bikoresha ukoresha ariko nabonye ahantu nta mu mama njye mbona mukorana no mu mama no mukobwa n'umuhungu naga ari umugore umuhungu barangitse ariko sa n'umuhungu barambitse bitenge naga ari umukobwa utabeshye eh wallahi kabisa njye nzi ko ari umukobwa wapi aba na mugira nabana baba bashungiye muri guteka igikombe uri mwe nari mwuka n'abatwika mwe nari mwe jambo fa davuga ati nyine kabashyiremo mutwikisha hari ahantu mukorera ni hehe bro kizima egera ariko urusa nkwigira hino igitugu cyawe kugira ngo mike igikumva neza utanduhije ahantu niyo kirehe nyine muntu uze mu cyaro nyine ikirehe ikirehe harya si ngoma urenze za ngoma ukajya hepfo ku rusumo eh ni ku rusumo eh bro mana uturuka kuri mani eh ni kure byatari turuka kure byatari bro mana abantu bagushyigikira kuko ufite content nziza pe ngenda bibasabye ufite content nziza pe ufite content nziza kuba waratekereje content nkiriya urumva wanakora n'indi content utiriya bro eh ewe nakora byinshi n'iki kintu kikubangamira cyangwa kikubera imbogamizi mu bintu ukora ibintu nkora ikintu kimbera imbogamizi nta kamera mfite nta kamera ufite nta mafaranga mfite yo kuba nashaka wenda bo dukorana cyangwa ibikoresho runaka yego nkoresha yego nyine ni ibintu biba bingoye nkuru ku bushobozi bwanjye bungana kabisa ariko mbonye ngize nyimbonye nka support nyine nkabona ubufasha nakora ibintu byiza biruta biriye wakora ibintu byiza kandi biruta biriye okay none se abanyarwanda muri rusange ibitekerezo baguhubona ubona bimeze bite nyine abantu content yabayakiye gute so ubera ko nkunda gukoresha TikTok cyane aba TikTok abantu barankunda barambwa ati ibintu urabishoboye wakaguruka kuri ibintu byiza turagukunda nyine abanyarwanda muri make barankunda si n'abanyarwanda gusa kuko ngiye nkina bira ibintu bitavuga bigera ni isi yose nyine tu irakote titavuga irarenze bro uzi gusetsa umuntu utavuze bira uzi ko nabavuga ivuga atari bari giye kuvoma ariko abantu nibaseke ariko wibaza ugasetsa umuntu utavuze nyine ukumva ko irarenze man uyu muntu ni ya mpano nyine yivugira ubundi se ujya gufungurira TikTok wabitekereje ryari a TikTok ujya kuyifungura nabikoze nyine ndavuga ati kamfungure TikTok ngiye nkora utuntu tw'utu video abantu bajyaga bambwira ngo ufite impano mbasetsa karitsiye ndavuga ati nanjye TikTok ndabona ikunzwe kamfungure TikTok ngiye nkora utuntu tw'utu video nshyireho n'enjoyinge wenda basi nishimije nabitangiye nzi ko ari nko kwishimisha ari nko kwishimisha ubona bifashe indi ntera abantu bari kubikunda ku buryo bashobora kukwishyuza video bakavuga ko utaprodinga ahubwo iyo maze umunsi nashyizeho video mana binsaba nyine kutajya ku rubuga tu kuko ngiyeho bampitane bakambona onurayini bampitana nababwira impamvu nta porodinze reka se ariko abo bantu bagukurikira urumva nabo bakwiye kuba urugero rwiza rwo kugusapotinga ukanakura ukagumya kubashimisha sibyo ukaba wanavuga ati ngewe nigurira ipantaro kubera yuko nkora ibi bintu talent impano n'ubuzima bro icyo kintu uracyumva eh nibyo impano n'ubuzima icyo kintu ibyo bintu rero byawe ukora bikwiye kukubyarira umusaruro uteye ubwoba sibyo nizere ko n'ubutaha bizakugendekera neza vraiment pre
nyuma y'iki kiganiro nyuma y'iki kiganiro ngiye uzamamagara umbwira ati abantu koko komano online tv bafite umutima mwiza barabinkoreye pe nge ndabibasabye pe kandi ndabibasabye nkomeje mumfashe n'ukuri mumfashe uyu mutipe n'umunyemano pe n'umunyemano ukomeye mumumfashirize n'ukuri abashe kuba nawe yakaguka agatera imbere akabasha no gukora izindi kotete nziza kandi zabasetsa muri rusange sibyo nabeshe bro okay cyo nizeza abanyarwanda ngewe nkora bira bintu nta kintu binyinjiriza usibye nyine gukora nkavuga ati kankore umunsi umwe ari gihe izuba rizandasira nyine nanjye nkagira aho ngera yego kuba nkora biriya nibwo bushobozi mfite ndamutse mbonye support nakora ibintu byiza kandi abanyarwanda nabaha ibintu byiza bimeze neza bibashimisha bro icyo nakubwira ko nuzacika intege none se baraba TikTok bagenzi bawe bo ntabwo uje ubegera bafite ibyo icyo byabamariye bari ba Benda hari ba Jojo Brizi hari nabandi bantu benshi njya mbona barabo ntabwo uje ubegera kugira ngo bibashe kuba byagira ikintu bikumarira urebye nyine mabari ya ba Benda nago duhuje content kuva nkanje ndi umukomedie Benda ni umubyinnyi usanga nyine kumuhamagara keka wende duhuje content ho dushobora kumvika ariko nawe ajya akora izisetsa Benda izo kwambara ibitenge amajipo nago uje uzibona eh nje nzibona ashobora kugihura nabo mani bajye bakora ni ibintu by'inama z'aba TikTok bajye bagira umwanya nyine wo guhuza mani bagaterana ibitekerezo mani wanakamamariza umuntu kuki brand zitagushaka manu urebwa na miliyoni kuri TikTok ure ku munsi video yawe wayisizeho ishobora kugira views zingana gute ku munsi nkunda kwa uploadinga wenda saa 8 n'igice ako iyo byagenze neza nyina ari umuzigo umeze neza nago saa 12 za nimugoroba byagera wenda views nkeye wenda ibihumbi bitaratu ubwo bujya gucya nyine yafashe mu bihumbi 20 gutyo mani abantu badukurikiranye umuntu ufite business ushaka kwamamaza aho ngaho nahantu heza ho kunyuza igikorwa cyawe kikamenyekana kikarebwa n'abantu benshi bumbi bitaratu ni byinshi wangu kuki abantu batakugana urebye nyine impamvu wenda abantu rika tureke kuvuga ibya miliyoni ibihumbi ijana ibihumbi magana ngahe tuvuge wenda byibuze tuvuge ibitabo ibihumbi bitandatu ibihumbi bitaratu ni abantu benshi cyane nkaho ukora content ihoraho umuntu arayireba akayigumishaho paka video irangiye sibyo hari n'akandi kantu wenda gatuma wenda abantu b'abanyarwanda wenda batamba n'ibyo biraka byo kwamamaza cyangwa abandi ba TikTokers nyine bari mu Rwanda ntimuhuza tudahuza abantu kubera ko nkora zira boro zitavuga abantu benshi ntago bazi ko ndi umunyarwanda abantu benshi ntago bazi ko uri umunyarwanda ahubwo birabatungura kubona ndi nko kuvuga ikinyarwanda ra TikTok nyine usanga byabatunguye cyane ni ukuvuga ngo zira boro ukora abantu benshi ntago bazi ko uri umunyarwanda wapi ntago bazi ko ndi umunyarwanda bazi ko ndi nk'umukongo hari aho njya mbibona muri comment ujye ubibona muri comment ubani ngo ntago nzi ko uri umunyarwanda ngo nzi ko uri umukongo mani nk'umunyanigeria mani muri iki kiganiro turi gukora uze kuza gupostinga aka video gatoya abantu babone ko nyine ko uri umunyarwanda sibyo nibyo sibyo kandi n'abantu ngewe ndabasaba rwose ko bagira ikintu bakumarira mu buzima urumva ufite ibintu byinshi wagaragaza bro ufite ibintu byinshi wagaragaza kandi n'abandi bafluencers bakurikirana showbiz bareba abanyemana abantu bafite creativity zidasanzwe mani bagupostinga nawe bakagutwikira ugatwika mani nawe umeze neza byashimisha abantu byabaye byiza nyine byarushaho nakora n'ibintu bizima buriya ufite aba followers bangana gute TikTok ibihumbi bigera muri 55 nyine ngaho ibaze vraiment ibihumbi 55 kuri TikTok noneho uwo muntu uzi urwego aba yagezeho ibaze ko n'igihumbi kukibona utapfa kukibona wowe ibihumbi 55 na noneho ikiza cyawe ntabwo urebwa n'abanyarwanda gusa abarimo n'ingero zose ibintu byanjye ntabwo birebwa n'abanyarwanda gusa nyine n'isi yose njyewe nabonye video yawe urumva
nanje nabanje kugira ngo nagure umunyarwanda ariko naracheka inzetu urumva ariko mbona nibyo mane ndareba nkareba ubutaka akavuga ati ubutaka nubwirwanda ntabwo byashoboka ko njyandi kanyarwanda ntabwo nayo ari ubutaka bwirwanda urumva ko rero aho ni sawa cyane ni ibintu byiza urumva kandi n'abanyarwanda nta munyarwanda wakanga kugushyigikira pe abanyarwanda turashyigikirana turemwe mu rukundo muri rusange tukaba dufite n'ubuyobozi bwiza bona dushishikariza gukundana nkuko n'Imana inavuga ngo mukundane namwe ubwanyu mbere yo kunkunda burya niko Imana ivuga mubanze mukundane okay nanye nyine icyo nasaba abanyarwanda ni ukumfasha muri ibintu nkora bakamfasha nanje nagerageza ngabaha ibintu byiza bamfashije kandi nabikora wabikora byatari nabakorera ibirenze ibyo nkora nabonye ubwo bufasha nago uratekereza ko washyiramo n'imbaraga kuri YouTube n'abakomediye bo n'abantu bakurikirana ama YouTube nabo bakajya bishima nkuko aba TikTok wamamenye imibizi babyibyishimo urabona nyine YouTube n'urwa rubuga nyine uri hejuru cyane uri hejuru y'ubushobozi mfite gushyiraho video za telefone noneho inaciritse nk'iyi ngiyi ni ikibazo zigeraho zigata zihuma naga ari nka TikTok uko biri zigaragaramo okay gukoresha rwa rubuga nyine ugukumba biba binsaba wenda kamera yego udufaranga nyine duke na duke ko kugenda nkoresha mu bikorwa bigiye bigize yego niho nyine bigoranira tu basse nizere ko tuzongera kugaruka kuba twahura cyangwa se tuzabonana hari kimana yakoze muri rusange nawe byibuze uvuga ati mfite kamera cyangwa se hari nubundi buryo mbonamo ngiye kunage nzajya nkora comedy zanjye tukakubona nkuko tubona abamitse ese ugiye kuri YouTube wakora video zitavuga nk'abashariro cyangwa we kuri YouTube ho wavuga oya content yanjye niyo kutavuga ko ni ibintu mu Rwanda nta muntu bikina YouTube ko isaba content nini cyane ishobora kubirengeje iminota 10 cyangwa 5 urishobora neza kuzajya ubona content ifite iminota irenze 5 itavuga usibye ni 5 ni iminota 20 wayikora cyambere nuko icara ukandika ikintu ukavuga ati ikintu ndacyanditse ngisizeho umwanya gishingiye kuri iki ukagishyiraho umwanya n'ukandika nabyandika nabi babirenze biriya kandi nabikora wabikora iyo content nayibona content wayibona bro ndagushimiye rero kubwo umwanya twagize twaganiyeho twaganiye mu kuba wagira ikintu ugeraho bro sibyo urumva nta nindi mpamvu so noneho ndagira ngo abanyarwanda niba byakunda koko ko hari akantu bashobora kuba bakuziho urumva ujya wikora muri video zawe ko wadufasha ukakikoraho gatoya sujye kwa actinga ariko ukagakoraho tukareba fresh uko abanyarwanda bajya bakubona ndagufasha phone nari cyangwa akantu koko abanyarwanda babanze abanyarwanda banze ibintu byinshi kugira amaso manini no kwikaruma yego no kwikaruma rukumba reka ngufashe phone none ugire nakudukorera byibuze n'abanyarwanda bibona akantu ugero nyine enda nk'ubundi cye sibyo it's okay nari bikabisa ari ukuntu wenda mba nkunda nko gukina mfite ubusambo umuntu yaturutse nka hariya aje nyine aje nko urugero abaje nko kunyaka ibyo mfite aho kunyina abaje nko kunsaba nkunda guta ndakara nyine abantu nyarwanda ni nkoza akantu ko kurakara nta wabiyobera ko kurakara ukuntu njya ndakara nkamera nka gutya ngo hayi wajye koko akora akantu abanyarwanda banzuho subiramo gatatu rebe kamera mpano ukamfatire neza ariko ubwanyu urarenze bro kuba igikoko bro ako man bro urarenze bro gake urarenze kabisa gake poi comedy ndagushimiye kubw'uyu mwanya twagiranye dukoze iminota itari myinshi cyane twagiraga ngo byibuze n'abanyarwanda babashe kukubona koko kuri umunyarwanda uhari
nawe wagira ikintu ukora kandi gikomeye cyane. Nizere ko abanyarwanda bazatwumva bakanatwumvira muri rusange, nta nagato kariho ariko bakabikora pe. Uraza kuba nsubiriramo nimero zawe ariko utaransubiriramo nimero zanyu. Ndashaka nkubaza ikibazo kimwe. RPF inkotanye urayize? RPF inkotanye urayize? RPF inkotanye urayize? Si bamwe bakora mu buhinde. Is excellence Paul Kagame uramuzi? Ndamuzi. Akora iki? Paul Kagame. Salama wa. Ya byiwagiko. Ndaguru umunyarwanda rero. Ndi umunyarwanda. Ndumuhiranga muntu yangirira. Ndaguru umunyarwanda uragaragaye. Paul Kagame wa ndukuri igihugu. Siwa ndukuri igihugu. Wabaye ukuba umuzi kandi iyo tujye kuvuga umuntu nkuriya ntidushyiramo komedi. Imbaraga z'igihugu ntabwo umuntu ashyiramo komedi. Ndagusubiriramo, His Excellency Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda uramuzi? Reka ndekeraho abakomediye ntabwo muba mwuzuye. Nta muntu urakubwira ngo uri ikibwa. Nta muntu urakubwira ngo uri ikibwa. Tuyi komedi. Iya bari ragapira kawe. Ese aka gapira kawe bimeze bite? Aka gapira kawe. Ese uri kwishima ibiki? Mbaragasa. Aka gapira kawe ese bimeze bite? Bari. Umupira ni fresh. Ni sawa cyane. Icyango ni danje. Kirabinkorera fo. Bro ndagushimiye rero, ndabizi ko ubutaha tuzongera guhura tuvuga inkuru nziza. Kandi courage ntuzacika intege. N'abantu bagira ikintu bakora. Ndagushimiye. Murakoze. Wasubiramo nimero zawe witwigengera. Nimero zanjye. 0780479975. Amazina? Amazina ni Mungu Yupo Tuyisenge. Yupo Tuyisenge. Yes. Ewana kandi niba nabikora uzambwire njye abanyarwanda bashimire badukurikira. Bamfashe rwose cyo kintu mbisabira. Murabibona nta birenze mfite, nta kibamfasha abanyarwanda n'icyo kintu mbasabye. Nanjye nzabaha ibintu bizima bimeze neza, ntabwo nzabatenguha. Sawa urakoze. Thank you. Ewana ni fresh mwana. Bana kiyambarira fresh kwa kundi mwana. Magreja se